usingizwe mana yacu. Ni kubw'ibyo waremye bituma tuguhesha ikuzo kandi ugaherwa ikuzo muri twebwe. Singizwa dawe, singizwa dawe. Turagusingiza dawe kuko urukundo rwawe ari rwakomeje kubuganiza muri twebwe tukarushaho kugukunda. Usingizwe dawe, usingizwe dawe. Waranezerewe kuko waduhanze ukadushyira kuri iyi si kugira ngo tuyitegeke. Usingizwe dawe, usingizwe dawe. Yamewe ijambo ryawe. Usingizwe dawe, usingizwe dawe. Birako turemye mu ishusho ryawe, none tukaba tuje kugusingiza tukurata. Usingizwe dawe mana yacu, usingizwe dawe mana yacu. Mana yacu turakurata kuko uyu munsi wahongereye iminsi yo kubaho. Usingizwe mana yacu, usingizwe mana yacu. Kumenya no kugukunda, none uyu munsi umugambi wawe ujurije muri twebwe. Usingizwe mana yacu, usingizwe mana yacu. Urukundo rw'Imana rwuzuye isi yose, umukiza ni Yesu, jambo wigize umuntu, mwami w'urukundo, soko y'ubugingo bwanjye, tukuririmbe dawe, tuguhimbaze mwami, ganzura bikwiye. Ni koko mana yacu ukwiye gusingizwa no kuratwa, we wadukunze urukundo ruhoraho, ukaduha umwana wawe Yesu Kristu akaducungura. Usingizwe nyagasani Yesu, usingizwe nyagasani Yesu. singizwa nyagasani Yesu, kubera kuri inshuti nyanshuti. Singizwa kuri nyiri ibikomere byadukijije. Usingizwe iteka Yesu, usingizwe iteka Yesu. Wadukuruje urukundo rwawe uratwiyegereza, wemera kuducunguza umusaraba wawe. Singizwa nyagasani Yesu, singizwa nyagasani Yesu. ni kubw'ayo maraso yawe waducunguje, maze tuyakesha kubabarirwa ibyaha. Singizwa dawe, Singizwa Yesu. singizwa ko muri wowe duhabwa ubuzima bushya, tukaba abagenerwa murage. Singizwa Yesu, Singizwa Yesu. Singizwa nyagasani Yesu, kuko uri umukiro wacu. Singizwa nyagasani Yesu, kuri amahoro yacu. Usingizwe nyagasani Yesu, usingizwe nyagasani Yesu. Ubu njyewe mfite icyo nirata, kitari zahabu cyangwa feza, ari narwo rutare njya nirata umusaraba wa Yesu, nawe rata umusaraba wa Yesu. Nyagasani Yesu turagusingiza, kuko nyine ujya gusubira mu ijuru adusezeranyije ko uzadusiga nk'imfubyi, ahubwo uzatwoherereza umuvugizi Roho Mutagatifu. Roho w'Imana we waje utugana, turagusingiza kandi turakurata kuko waduhuje, kuko ugiye kuduhugura. Usingizwe Roho Mutagatifu, usingizwe Roho Mutagatifu. Roho wa nyagasani, uje komora inkomere muri twe kandi ukatwambika inkomezi. Ngwino Roho Mutagatifu, singizwa dawe, singizwa mwana
buri wese ahari asingiza Imana, ayirate, ayiramye kandi ayihe ikuzo. Butatu butagatifu muri Imana imwe, ineza, urukundo n'ubuntu budufitiye nibwo butumwa mudukurura mukatwiyegereza. Musingizwe butatu butagatifu. Ngwino uduhe ubwenge bushya, uduhe umutima mushya. Ngwino Roho Mutagatifu. kugira ngo kure hirya no hino Mana Roho Mutagatifu, maze twumve ijambo ryawe ducengere, udutabare Roho wa Nyagasani. Ngwino kandi utuvugurure mu ngabire y'ubushishozi kugira ngo turusheho gukora ikigushimishije. Ngwino Roho Mutagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu. Rukundo natwe tukaboneraho gusabana n'Imana. Ngwino Roho w'Imana nzima. Ngwino Roho w'Imana nzima. Iri koraniro ryose rikeneye kuyoborwa nawe. Ari umusasaridoti uyoboye iri koraniro, ari n'iyi mbaga y'abakristo ureba irakwifuza. Ngwino mu mitima yacu ucecekeshe ibyaba nk'urusaku muri yo. Ngwino Roho Mutagatifu. Ni
wowe mahoro ni wowe byishimo dusabe. Nyagasani Imana yacu, washatse ko umwana w'ikinege yigerekaho imibabaro yacu, ugira ngo wereke abantu agaciro k'ububabare nako kwiyumanganya. Gira impuhwe wumva amasengesho tuvuga, dusabira abavandimwe bacu barwaye, maze abazahajwe n'ububabare n'ubumuga cyangwa se n'izindi ndwara bahe kwiyumvisha ko bababarirwa muri babandi bitwa abahire, kandi bamenye ko bunze ubumwe na Kristu wemeye kubabara kugira ngo akize abantu. We mubana mugatekana iteka mumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe barabisimburanite.